Hey baby, wese umeze neza? Umeze neza urakomeye cyane. bene nazindukiye mu kazi. bebe wansize mu buriri siko namenye n'igihe wagendeye. Urumva nari mfite raporo ngomba kuzuza, hari abantu twari twarohereje kandi hari utuntu twabona ngomba kubanza gushyira ku murongo. Nategereje basi tuzi ukuntu nahindukiye ndebye igitango wagiye wumve ngo ubuze inzara mfite. nari ubwawe mwebwe cyayi wabyutse ugenda mu gitondo ariko wambaye neza bayi. yego thank you sheri. Nashatse umugore mwiza pe. Mukesha wawe sheri wanjye. Yeah. none se bebe nari nciye hano ngo urebe ko wansize mu buriri njye musuhuze ariko hari ikintu nashaka kukubaza. Kimeze gute? wa mushiki wawe yatandukanye n'umugabo? Na wa musore se urimo kuba Emeline? Emeline gutandukana n'umuza, gutandukana na wa muhungu bakundanaga. Ntabwo mbizi sheri. Icyambere cyo twakoze ibyo twagomba gukora twebwe twaramubwiye ngo tumwereka yuko uriya musore atari mwiza. Rero icyo yagombaga gukora ni kimwe, agombaga kugenda kubyitaho. Uriya ni mukuru ntabwo nakomeza nubwo ari mushiki wanjye ariko ni mukuru ntabwo nakomeza kumwitaho kuriya. nawe afite kwihitiramo akamenya icyiza akamenya n'ikibi. nuko byagenze? nuko byagenze. ewe nta kundi sibyo. noneho ese bebe uzajya muri ntuza ryari? muki watubwiye ubu kwezi gushobora kutarangira. kwezi? cyangwa ukwezi gushobora kutarangira bebe aka kanya? sheri ntabwo tuzatinda kandi urabizi mbarimo gukorera igihugu. mbere ntabwo ari uko nguko nari nkuzi. pipi n'iki kintu wabaye? nshaka nk'uko nabikubwiye ntabwo ndabona nyine ibintu byacu nta cyerekezo bifite kure. ibintu byacu nta cyerekezo bifite z'ubwo bivuga ubereye kuki? aho nawe reba sibyo imyaka tumaranye nta n'ijambo zimurambwira wenda ngo uvuge ntacyo nyine uranyereka kigaragaza ko ushaka kumara nanjye. wowe ibikorwa byiza ugaragaza bigaragaza ko wankundaga ni ukuza kukureba ukangumisha inyuma y'igipangu ushaka kugira ibyo umbwira. Chenko babona kandi mu tugumye muri ibi ngibi njye nawe byazagira. ngaho ndacanga bakambwira ngo boyfriend wawe yari kumwe n'umukobwa, nacanga ngo ari kumwe n'umupfakazi sinzi. Nese nyine bebe we warabibonye? ariko nyine narabyumvise. Warabyumvise ugeze ku rwego rwo kujya wumva amabwire ibyo abantu bavuga, nyine ibintu byose abantu bazaza bakakubwira uzabyemera. Nimpura n'umukobwa ugufitiye ishyari akambwira ngo uri umukobwa w'indaya, nzagenda mite nza nkukatire ngo nguri indaya. Wowe urabizi ko nguca inyuma, urabizi ko abo bagore mbabamo. Uri kunshinja ibiyobyabwenge wigeze ubona nk'itabi, wigeze ubona even ari n'inzoga nywa. Bebe wabaye iki ko ibi bintu bije vuba? Chenko musore pe ako nakundi byanze. Mbabarire nyine kuko nanyije igihe cyawe. Mbabara amapromisi yose naguhaye ko nta na kimwe mbashe kuba nasohoza. I'm sorry for everything. Ako ntabwo twaba. Ntabwo ndi kubona cyane ndi kure nawe. Cyazemera urambabaje. I'm sorry. Urambabaje. Nta kintu n'iki na kimwe kizima
umbwiye mfuye nawe. bebe nawe murazajya bari bwatangiye ukumva ibyishimo nawe tugenda sheri kamubwire sibyo ndagukunda urabizi sibyo ariko wibuke yuko igihugu mbarimo kurwanira ari nacyo bamo igihugu mbarimo kurwanira kiba kirimo umugore wanjye mwiza nkunda cyane kirimo mama wanjye kizavukiramo abana banjye ndetse n'abanyagihugu bose muri rusange. mbese bebe nawe si ugiye kurasa ariko bagiye kurasa abanzi sibyo ni abanzi ntabwo bashobora no kuba bakugirira wenda nabi kandi n'ibindi bihugu biba bikeneye amahoro nawe dufite. sikari ubwo numvaga nanjye nyine kwishima nawe dutangira kumva twishimye gake gake ijoro utarumva ngo uragiye. ariko kuri iyi ngiyi ntabwo nzatinda kandi mwibutse yuko nongeye mbikwibutse yuko ngukunda kandi noneho urebe ndi hariya hakurya barimo gutekerezaho unera kuraje ndi ku rugamba urimo kuntera kuraje ntekereza yuko ngomba kugaruka ndi muzima. wigishwe rero ushobora kujya kurasa ukamara muri mashini gari cyane muri jomeri niyo mba nikorera wajya gukubita ugahita umara muri jomeri ukahita urasira mu rukundo. ariko tugarutse kuri mushiki wanjye we ibyo bintu byigushishikaza cyane sibyo byigushishikaza cyane. Emeline ni mukuru rero agomba kwifatira umwanzuro sibyo agomba kwifatira umwanzuro umwiyorere atuze kandi ndabizi neza yuko mbese Imana mugusigiye we nagenda mugusigiye rero ntugire ikibazo habe na kimwe kandi ndagukunda kandi ikindi dukeneye no kubyara sibyo dukeneye no kubyara ujye witwara neza ejo bundi tutagenda tugira umwana nzagenda mugusigira nzajya ngenda musigira umwana azajya wamara irungu ntiyahita kumara irungu sibyo papa ko ntabwo wamara irungu nawe yego. Okay bebe rero nari nciye hano kazi ngo ngusuze nyine nawe urukumbuye wagiye ntamaye n'akabizo rero nari nciye hano ndavuga ati kanze ngusuze kamaguye ugenda. bebe bye zakazi keza ndataha vuba nta kibazo. sawa ngo bakubwiye nyine tu nta kintu n'iki na kimwe kizima umbwiye mfuye nawe urabyutse mu gitondo uriyongoza uraza urankatira ese reka mbanze mubaze ubundi wankunda hari n'agashito k'urukundo konyine wari umfite ko nagukunda n'umutima wanjye wose ariko nyine ndabona basi mbwiza ukuri uri mu rukundo rande wumva ko ndi gukundana nawe please tell me the truth nakumva urukundo rushobora kuza rukarangira kubera babonye undi birumvikana mbwiza ukuri utagiye kumbeshyera ibintu byinshi utagiye kunshakira impamvu zituma ungaragaza nk'umuntu mubi kugira ngo dukunde dutandukane mbwiza ukuri wabonye undi muntu akive the space ko ndagukunda ndagukunda cyane kujya muri ariko mbara muri kano kanya nyine sibyo mfite impamvu I'm sorry mfite impamvu mfite impamvu Emery mfite impamvu yego nanjye ntabwo binyoroheye gusa ngomba kubikora ntabwo ari uko mwanze ntabwo wigeze umbera umuntu mubi pe nta kintu ugeze musaba ngo kinyine nta hamwe nagukeneye ngo mubure ariko nyine muri kano kanya nawe ubwo amarangamutima yanjye Emery mu buzima ntabwo umuntu ajya akatira umuntu akunda pe icyo kintu ntabwo ushobora kukimbwira ngo nyumve mu buzima hari byinshi dukora bitewe n'izindi mpamvu nyinshi cyane zibiri inyuma gusa kuri iyi nshuro
bambabaje pe. I'm sorry. Bambabaje pe. Mbabara nta bundi busobanuro nabona gusa bigomba kurangira. Gusa Kandi sorry. Ntabwo muherekeza. Gusa niba wiyemeje ko dutandukana. Kukwikuramo bishobora kuzangora. Ariko uzandekera umwanya wanjye. Sambabarira. Kandi urakoze. Emile urakoze. Urakoze. Vanessa ukabura hatsure. Shamu ndagusuye mwana zera. Nena nakubuze. Nawe ntujya witaba telefone. Shamu nanjye mbandaho ndi mutima two mu rugo. Muri ariko ntabwo ruranga. Yego, ndi hano. Ndabona usa neza. Subize se ko barakumenye ikofi. Yembura ku cyangwe. Duherena watuzindukiyemo. Tumeka puni twose wagira ngo hari ahantu wari ugiye. Banyera bise ariko ko mbora ku cyangwe. Ariko mwana kujangaza niba wenda arigiye gubura gutungura gusa n'umuntu nose ubundi wazashaka umukozi mu byo gukora imirimo ukora eka buriya yo wikorera ibintu by'umugabo wawe mubesera nibyo biba ari byiza gutekera bibaka mutekera sabahari amutekera abaharira naga bahari ariko nyine yaje akeneye ibyo byangiye akeneye ko mubesera kuba gasanga nagukora utuntu twose nasoje ese uri kumuhake shana kuba byose nyeje mwiye sinabivamo yo jewe mu rugo nzana umuntu akabikora ubundi akarangira yangiza akagenda ego se gusa umugongo nawo ubona ako nanjye baricaye iyo bamvu ndagutera agatebe hanze mbese utese wowe Anda ako nawe uracyari ku cyangwa unzise shanda ko bose barashopinze umva ntabwo ujya abagore barashopinze utuntu twose abagore basiketa tubayeho neza muri iki gihugu nta mugore we ubayeho neza nkawe umva ntabwo stresse ntabwo nabi ntaki cyane bana we ngo urafura we wive mu munsi wose ego ko bikira arabimenye uri gufutenda dukeya turahanda narinsoye tuno dukweto komesa n'utuno dusokisi kugira ngo iyo bibaye byinshi rero binera ubunebwe buriya nanga gufura ariko duke twegenda meza kandi saba amakuru y'imeza amakuru ni meza ndashima Imana bose se amakuru bose ari aho nyine subize se ko baba badusize bakazagaruka kera twarabakumbuye nuze bagusize ubugira urungu we ntagira irungu ukuri ngira ubwo yajyafishe kandi we kajya mu cyumba nkifumba irungu ryanyishe nihishariye nkaryuka nkaryama nkajya ku muhanda nkagaruka nuze uguhamagaye umuntu akaza akakuganira ubwo si ubuhe usikura akamije we utese mbwira ubu wabona agasore uhamagara agasore keza hakaza akaba kakumanira irungu agasore ego akovanye urabizi ko bari abantu hari igihe bataba badutuka ubwo se nsanganye n'umusore kuko mu nzu nawe wayoberwa gahunda ye umugabo wawe wayoberwa gahunda ye kamuze uri umukobwa ko kera nkuze uri umukobwa ugatangiriza mu rugo bisaba ko wituma akana keza wawe marayika oya reka bibwire biragoye rero sibyo kuri ubu ngubu nyine hari igihe umugabo agushaka nyine akavuga ati umuntu mushatse gutya harigeraga baramukora surprise bakamutunga siko bijya bibaho se urabyemera ariko reka nawe umusenge niba yagiye nk'uyu munsi ubwo wayoba kumubaza cyangwa ukamuhamagaza ukamuhakira nyine umwitayeho ushaka kumuneka akamubaza si sheri bite turagaruka ryari utuntu nk'utwo nyine vale ndakuzi ntujya wiburira reka nkubwire pe ubundi bari abagabo iyo bagiye mba nturi twe ko dusiganira ngo gusa bamenye ahantu aba yagiye bari kumwe nande sheri baryanyishe ngewe aba yagiye wowe se nawe tuvuge kana abari wenyine ubushyuhe burakwica ukaryama burinda bukwica se gute none wabigiye dutese mwana w'amana ngewe ibyo ntabwo bishobora kumbaho ngewe reka nkubwire aho wanjye yagiye ndahamagara mfite nyine bogari noneho ugisha ukuri ariko mpita nihamagariye so wese ko inshuti yanjye nta kintu nabwo ukabishobora akazi ibiki se bikaza birimo
kumana yanjye bw'inka yanjye yemba numva ndamuhamagara akaza nyine akamakeya urumva nyine ukuntu nawe umuntu iyo yagiye umugabo yamusize mu rugo ukuntu umeze ndamuhamagara akaza akankoreza kaguhoreza fane ntabwo bufite bw'iki njye n'izina ry'Imana sinabishobora nshatse vuba ariko ibyo bintu bana yanjye barumva nta mbese wigize marayika ese kugira umukobwa nkuzi wabatendekaga ku murongo babaga bapakiye buzuye ikamyo ubu aka kanya ariko umenye ko sibyo wenda wowe igihe umaze mu rugo ushobora kuba ntarabona experience nyine y'ibyo bintu ariko urabizi iyo ugishaka ukitinyatinya hari ibintu utashobora gukora reka mubwire n'ubu ugishaka aka kanya amezi angahe maze mu rugo ubu icyo gihe ni gitoya reba yise agenda ngo bareba akagutaye aka kanya uzi niba nimumara kubyara n'ubushyuko babanyishe reka mubwire ni gute ukwica reka mubaze ni gute ukwica tuvugishe ukuri sinya mbona wa mushiki w'umugabo wawe wa muramukazi wawe hajya ko ni Merine sijya mbona ari babona ntabaza no kumureba ahangaha kugira nafata umugabo muramukazi wanjye kuri igicucu yewe mbona nta n'ubwenge rero reka mubwire umva uramutipe agomba kuba iwawe mu gihe shema adahari akaza we akakwitaho ego bana yanjye inka yanjye reka mubwire ushaka uburyo uramutipe mwiyegereza uve muri ayo ngo ariko ibyo ubwo uzaba muri ubwo buzima uzi ko ari nko kuba nk'umupfakazi kandi ufite umugabo ariko Vanessa bana yanjye uburyo nafata umugabo muramukazi mubwiregera bo bashaka uburyo babateranya ubacomeke ubashwanishe kubyara musore umva uri bumwegukana akaba uwawe kagenda nkabashwanisha isego n'uri kubitinda ko nabanye Merine agukunda se n'umuntu se wowe urabona akurusha iki se Merine akurusha iki ahubwo ko nawe mwahuye bana musore umwiyegereza urabona usa neza kurenza we Merine abasore bakunda umukobwa usa neza gusa wenda umuntu nagakuntu wigira mwiza kandi ndakuzi ntabwo ngize nuko utabishaka tuvuga ko umubiri ukoroheye ndabizi ko uba utanyoroheye sibyo ariko reka ndabitekereza sibyo ndabitekereza aho ngewe ugomba nkurabuye nk'umushyitsi yawe nari mukumbuye buriya nza kukureba njya ngo mubaze uko umeze ndabona agiye kwanika ariko azi ko ibyo Vanessa yambwiye byari byo umugabo wanjye amaze ibyumweru bibiri nagiye guhita nsiga Vanessa ibyo yambwiye nibyo nta n'ikindi kintu cyo gukora mfite ibyo Vanessa yangiriyemo inama nibyo kagende kandi narakubwiye ntabwo wanyumva narakubwiye Merine ndakubwira buri gihe ntabwo ujya unyumva sheri naramubwiye ntiyanyumva kandi n'ubu ndacyamubwira uriya muhungu ni mubi turi kunyumva icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri anywa ibiyobyabwenge wajyana ikazizi wajyana ni umubu neza gushakisha iki amaraso yo kunywa anywa ibiyobyabwenge anywa amatabi anywa amamogi kuyumva kandi ikindi cya kabiri abagore bose bo muri karitsiye baramuzi nta muntu utamuzi abantu bose uhereye hano kuwa mbere ceko nta muntu utamuzi mbere n'inyuma ako Berisi wagiye kaguca imanza koko sheri ndababwira sibyo urabizi ko ariyo mushiki wanjye ngira sibyo niyo mushiki wanjye ngira wenyine ndakwinginze rero umva ibyo sheri mu kubwira yego mwese mwanteraniyeho
erega n'igihe umuzi n'igihe tumaranye igihe nzi imico ye yose ibyo berese arimo aravuga arimo arabeshya. Okay, kamubaze umuhungu aragukunda kuturusha? Arankunda pe. Okay, wenda ntabwo yageze aho uko uri amaraso yanjye pe, ariko arankunda kandi ndabibona pe. Okay, reka mubwire uwo muhungu ndamutse akubabajeho gatoya namufungisha ubutazagaruka. Si kuki muri gutekereza muri negative gusa? None se urimo kuvuga shiri wanjye, urimo kumva? Ego ntago ari kunyumva ni secondaire uri kumwumva se kakubwiza ukuri kandi ibintu ndi kukubwira sheri daraho nigaramiye hano uzazurira nimba ndi uriya muhungu nta nubwo byakunda nta nubwo uri kumureba koko. Nakaburo njye nta kibazo mubonaho pe. Ako nanjye nitegereje umuhungu mbona dusobanutse gahe imisatsi bigize gahe iki undi umugabo usobanutse wese yiyogoshesha neza sibyo? Ibira naho bihuriye nuko ameze n'imico naho bihuriye pe. Kuba wenda afite dread cyangwa se ni umwana mwiza kandi afite umutima mwiza. Rega none se nge najya gutamo umuntu like mbona ko adafite nyine icyerekezo. Okay, none se uranga kumva urimo kugira inama ese undi be Karabe ibyo nabikuyeho. ariko sheri kakubwira ntago yirirwa hano sibyo, uba wagiye nawe aba yagiye sibyo, nitwe tuba duhari kubera iki atari kunyumva kandi wowe noneho nari gushaka kubyumva neza kuko ninjye umuzi 100% muzi huwa mwibarutse sibyo. Ibintu ndi kuvuga ntago ari uko nange Merine rwose nani icyo dupfa, ariko ngiye icyo ndi kumubwira uriya musore namureke 100% pe. Emeri ndimuberanye pe kandi ubwiza ntago baburebera ku isura sibyo. Ako wajya ngo n'ikindi mupfa si gusa Gese dufiki icyambere mfite umugabo sibyo, ikindi uriya nta kintu namukuraho rwose nta na kimwe namubona ahubwo ushobora kubona agasura kakagukurura kandi ni ikiyobyabwenge nacyo kigendera kiruga mu matabi ahantu hose barakizi, ariko kuki ukunda abantu bameze kuriya cyangwa ushobora gukunda abantu bazima? uriya musore njye mbona ari umwana mwiza. mwiza. Bareka ngushakira umuntu umugabo w'umusirikare nawe kuri ibyo byiza. Bro njye mbambwire brother njye ntabwo nakunda okay ntabwo mfabije akazi kawe sibyo. Ntabwo akunda abasirikare sibyo, ariko basi shaka umugabo uri seri adakunze irambwa byakunda se. Dore urakuze Berse ntabwo ari imbwa. Ako urukundo Mbabara unyubahira umukunzi sibyo. Shaka andi magambo ukoresha ko ntabwo ari imbwa. Ntabwo umusuzuguye sibyo. Emeri uzamwibonera kandi uzarira uhere mu gitondo urira ubuzima bwawe bwose uzaba bubi. Nuriramuka utanyumviye nuriramuka udatandukanye n'uriya musore uzarira ubuzima bwawe bwose ubuziraherezo, uzarinda usubira mu gitaka ukiri kurira iminsi. Okay, ngaho mwese muceceke. Emeri mushiki wanjye nkunda sibyo, uri mukuru sibyo, ugenda ubitekerezeho uramenya icyo gukora. Nibyo mwakaye mwambwiye mbere hose. ntabwo ari mu byumve yadutekereza. Nanjye ndakuze nzi icyo gukora sibyo. Okay. Ese ushyigikiye ko nanukanashiye ko? Shiri ntabwo nabishyigikira sibyo, ndagukunda rero nkunda n'ibyo ukunze, ariko ikintu cyakwishyira mu kaga nanjye naguma nishaka. Okay, niba okay ntabwo nagusuzugura bizi, niba mwumva aricyo cyabashimisha cyabaha amahoro it's okay ndabikora ku bwanyu, gusa kuri njye ntabwo biba binshimishije ako kubera mwebwe ndabikora. Okay, ugende n'umutima wawe ubanze umenye ibyo gukora nta kibazo. Mfashe umwanzuro ugoye kuri njyewe gusa ntabwo binshimishije. Wowe ugende ukore iby'umutima wawe.
none se urimo kuvuga shiri wanjye urimo kumva ntabwo ari kunyumva n'isegonda uri kumwumva se kakubwiza ukuri kandi ibintu ndi kukubwira sheri dore aho nigaramiye hano uzaza urira nimba ndi uriya muhungu nta nubwo byakunda Allo? Emery kurimo kurira? Ndakumva. Shiri mbwira nta kibazo mbwira ndakumva. Wabaye iki? Hari umuntu wagukozeho? Nese sheri ko twabikubwiye ko twabikuganirije nimba wafashe uwo mwanzuro ni uko watwumvishe sibyo ariko ntabwo nabikoze bishaka no kwibwibwe mwabibwiye okay wowe tuza iki kintu ni ikintu cyiza wakoze ntabwo uriya muhungu rwose yarakubereye rero ihangane nuko ukibabaye muri aka kanya ariko nizera ko handi hashira iminsi mike uri buze kuba umeze neza okay chiri reka nze kukureba reka nze tuganire sibyo okay reka nze kureba reka nze nkurebe sibyo Cyangwa ko wageze inyuma y'igipangu byagenze gute? Sorry. Byagenze gute kuri inyuma y'igipangu utari kwinjira imbere? Ntabwo bisanzwe? Inyuma y'igipangu ntabwo uri kwinjira. Emery namubuze ntabwo ashaka kunyumva. Twaranatandukanye ntabwo turi kuvugana neza. Yaratandukanye? Yeah. Ihangane. Sibyo?
kwihangana niyo mpamvu wari uri inyuma y'igipangu. hanze arimo imbere yanze no kunyingura ntabwo mbizi nageze hano kare namuhamagaye ntabwo ari kunyitaba nasonye inshuro nyinshi ntabwo ari kunyingurira. Wamuhamagaye yanga kwitaba kuri call. uretse nko gusaba ikintu wambabariye basi ukamunyingingira ukamubwira sibyo. Emeline genda muzi 100%. Emeline yafashe umwanzuro aba yawufashe kandi genda bizi ariko kamubwiza ukuri wowe tuza sibyo. uriya mukobwa ndamukunda pe ndamukunda ku buryo kuryama byananiye kumwikuramo byanze. Reka kubyishyiramo cyane sibyo kandi utuze. Ese ubu nkora iki? Wambabariye ukabingiramo nyine ukankorera uko ushoboye. Niba mubana aha ngaha muranaganira ashobora kukumva please. Si ikintu ndi kukubwira ntabwo uri kucyumva. Ntabwo Emeline iyo yavuye ku izima aba yarivuyemo ameze nk'abanyamutara ntabwo bijya bikunda iyo yabivuyemo aba yabivuyemo. Niyo wamwingiye ngo utere ubwo avuze ingoma ntabwo ashobora kubyumva kandi unyumve sibyo. Ibyo reka kubyishyiramo cyane ubireke sibyo. Ubundi se warise tukikundanira njye nawe ko twagira base twikundanira njyewe nawe ngo dukundane ariko ufite umugabo. Ese ko mufite bivuze yuko tutakundana? Wibagiwe ko umugabo wawe byonyine n'umusirikare. Ntabwo aba ahari. Abagabo b'abasirikare bagira umujinya mubi mbabarira. Oya nawe ntukifate gutyo nk'umwana sibyo. Ntukifate nk'umwana sibyo. Okay. Naribi. Gukundana nawe ntabwo nabyanga n'ubundi Emeline yari amaze kumbabaza. Kongera kwibonera urukundo rucyo ntabwo nabyanga. Ndishimye cyane kuba unyemereye kandi nanjye ndabizi ko bizajya bigenda neza. Nawe ibyo kuvuga umugabo wanjye we ntabwo aba ahari tuzajya tugira tembere tuenjoyinge sibyo. Ya none se ubundi Emeline yari muntu ki? Emeline nta rukundo agira kandi umurusha. Njye nari mbizi ko Emeline mutazashobokana pe. Emeline ntabwo ashobotse ni agakobwa kari aho gasuzugura katagira n'urukundo. Ariko ngewe kubera ko umugabo wanjye aba adahari ndumva twakikundana nawe ari ikibazo. Njye nta kibazo buri kimwe cyose ariko nanone ushobora kuba warabyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo ubashe kumfatisha ntandukane na Emeline. Ariko reka mubwire Emeline ntashobotse kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru kandi nta nubwo mwari kuberana. Reka Emeline ni umukobwa ugira agasuzuguro. Emeline ariyemera, Emeline aratukana, Emeline wagiye yarere mu bashumba bajya n'umushumba aragira inka nta nubwo mwari gushobokana kigenda abizi neza. Ariko aya mwiyorera umugabo wawe naribi niba adahari nzamubera. Gusa ndabigushimiye sibyo kandi ndabizi ko bizajya bigenda neza. Ariko sheri urimo biki? Urimo biki? Sheri nawe ntacyo sheri please ntabwo bivuga byinshi. Umurana namaze kubona ko byose byari byarateguwe. mu by'ukuri nanjye ntabwo nashaka kudukatira pe ntabwo nashaka ko dutandukana. Come on. Urambabariye. Afukishije. Thank you. Haguruka.
ndakwinginze. ugira isoni Wumvise iki sheri? biriya bintu byose niwe wabipangaga Sheri wabyumvise? Watwumvise? yego ibintu byose nabyumvise Ntabwo twumvise. vuga cyane ariko vuga cyane ureke gukomeza kugira isoni Watwumvise se? nta soni Bebe ndakwinginze mbabarira sibyo? ndimo kubaza ngo ibi byose wabitewe n'iki Bebe nanjye baranshutse ni ukuri ndukurusha ubwenge gusuka mu biki ndukurusha ubwenge Bebe please baranshutse ni ukuri nanjye ntabwo nari nzi ko bizagenda nari n'umwaka tumaranye utangiye gushaka kunca inyuma Bebe natekerezaga ko uzaba udahari wenda nzashaka umuntu uzajya uza ukamara irungu ni ukuri baranshutse ndakwinginze kandi umbabarire ntabwo nzongera. yego ngiye kukubabarira kuko iyo aba ari undi ntabwo aba akubabariye injira mu nzu uzinge ibintu byawe byose usohoka ugenda kunyirukana oya winone